Yes, nashimwe ne data nshuti y'umusaraba. Twacyaganira ku ijambo ry'Imana dusanga muri Zaburi 23 geze ku murongo wa 5. Ho haravuga ngo ntukoresha bari giswahili, bikavuga ngo umeniandalia karamu mbele ya madui zangu. Umenipa mafuta, umenipaka mafuta kichwani yangu. Kikombe changu umekijaza mpaka kafurika, mpaka kufurika. Nukufuga ngu antunganyiriza, ameniandalia, antunganyiriza ameza mbere, imbere y'abanzi banjye. Iki kintu ndacyumva cyane. Niyo mpamvu tudakwiye gusengera abantu bacu batwanga ngo bapfe, kuko niho bakwiye kudutangira ubuhamya bw'ibyo bagerageje kudukoraho nditugira icyo tuba bakwiye kurama. Rero iyo wifuje ko umuntu akwimye ibyo kurya apfa ubuhemutse, niyo mpamvu udakwiye no kumwima. Bireka tubwira ngo ntimuziture n'abikubanzi banyu. Ngahubwo niba bakubita muzabaho, niba bakubita mu ruhande rumwe uzabihe n'undi ruhande, niba gutwara ngo umwitiro uzabihe n'umukenyero, niba gutuka uzabasabira umugisha. Kubera iki? Ni ukuvuga yuko buriya umwanzi wawe uramuruta. Kubera ko igituma umuruta ni uko ntacyo uzaba, ntacyo uzaba. Dawidi yahita avuga ati rero azatunganya ameza mu maso y'abanzi banjye. Yarimo avuga uburyo ki Dawidi yahuye n'abamwanga, ariko Imana ikamufata ikamugirira neza imbere y'abantu bamwanga bahari. Hari abantu bakwanga, baguhiga, ariko Imana ikagira ngo uca kubeshaho, ukarama, ukakomeza kugira umugisha bahari. Imana izi kubikora, Imana izi gufata ibintu ikakurinda, ikakugaburira imbere y'abakwanga. Impamvu uyu mwanditsi avuze ngo antunganyiriza ameza mu maso y'abanzi banjye. Iyo bavuze gutunganya ameza mu Kinyarwanda, bavuze umuntu ugiye guteka. Ubundi gutunganya ameza aba ari umuntu mutoya. Bavuze ngo gutunganyiriza ameza bakunze kubikora ku mukozi wo mu rugo. Ariko kuki Imana yivuze ngo nitunganya ameza? Aya meza urira imbere y'abanzi n'Imana yatunganya yonyine. Urumva se ibyo kurya wabimira bahari? Ariko Imana agenda ikaguhagararaho, za nkoni twabonye Imana ikazikoresha ikaguhagararaho. Noneho kuko izi neza ko bakumira bunguri ikaritegura nabika ikabikora babona ko ari ibikoze. Impamvu Abisiraheli bagiye kubona babona Imana ibagiye imbere, baravuga bati nyaboneka Imana yacu ntisanzwe. Abisiraheli bagiye kubegera ihagarara hagati irabatangira. Abisiraheli barabanza barambuka, bageze iyo bajya maze irabarekura baragenda. Abisiraheli barambuka abigiputa bashyira mu nyanja. Imana rero irabimenyereye, yemereye ko ikubera umwungeri ukayibaye intama. Iyagenda n'ibibazo by'abanzi by'abakwanga, ajye bakuvuga bakugambanira, ikabyivangamo ikabyikorera. Uwiteka aravuze ngo ubwanjye nzabyikorera, ngo nta cyatuma izina ryanjye ritukwa. Nk'uko wambere inkora mutima ukaba kubaha nanjye nicyo nzagukiriza. Uyu mwanya rero kankubwire ko Imana ifite ububasha, Imana ifite ubushobozi bwo kudukiza, nicyo nzagukiriza. Eno rero yaravuze ngo asize amavuta mu mutwe, amavuta y'umwuka wera ampaye ibyishimo. Ndumva ampaye ibyishimo byinshi. Kandi Imana ishimwe ko iduha amavuta y'ibyishimo. Bibiliya ikavuga ko kuko wanze ubugome inzakutesha bakuru bawe gusiga amavuta yo kwishima.
imana ari yagusige nyaboneka amavuta uyifuze ubigira umunezero imbere y'abakwanga uzirinde kuba kumwanza ashaka mwanze nakurakaza urakare nakuvuga umuvugiye nakwimuma nakukorera ikintu naho umwiture oya sigo amavuta yo kubabarira sigo amavuta yo kwihangana amavuta y'abasesekare nabanzi babo bavuge bate no kuri umuntu twamukurikiraga ariko arasize amavuta imana duhaye umwuka wera nadufasha guca mu ngore no mu ntambara akatuma imitima yoroha tugira imitima yabaye umukushi imitima yabaye inkurutare tugira imitima irimo imana uvuta imana akozeho mu izina rya Yesu amen.